mo nkaho kuri hektari saga 18 zari ziteganyijwe kuhirwa mu byanya 31 byuhirwa byasuwe basanze 29% gusa ari zo zuhirwa naho 71% zituhirwa hari aho kuhira gahunda yo kuhira ku misozi ntibyakozwe uko bikwiye kuko hari hashyizwe ibikorwa by'ubworozi mu mwanya w'ibijyanye no kuhira hagaragaye kandi ibyumba bikonjesha bidakoreshwa by'i Nyanza Ngoma na Rwamagana byari bigenewe kubika umusaruro w'indabo imbuto n'imboga kugira ngo utangirika mbere yo kugezwa ku isoko hari umugende wubatswe ku mugezi wa kirikoreshwa kuva muri 2014 kuba nta mwanya w'ubuhumekero hagati y'ibikorwa byo kuhira n'ibikorwa by'abahinzi bituma bahorangiza kutagira uburyo buhamye bwo kwegurira amashyirahamwe bakoresha amazi n'abahinzi ibikorwa byo kuhira aho usanga rabu yarishyuye miliyari na miliyoni zisaga 100 ku mashanyarazi yakoreshejwe na pompe zuhira kandi ayo mafaranga yaragombaga kwishyurwa n'amashyirahamwe y'abakoresha amazi hari intege nke mu micungire y'amasezerano ya horeko amaze gutangwamo miliyari zisaga 6 na miliyoni 600 horeko yatanze raporo zidahuye n'ukuri kuko mu bishanga bya nasho ya mbere rurambi gashora na basi ya mbere n'iya kabiri umusaruro w'ibigori wagaragajwe warenzeho 643% w'umuceri urengaho 99% ku musaruro nyakuri wabonetse hari kandi ikibazo cyo kubungabunga no gusana ibikorwa remezo bijyanye no kuhira igenzura ryagaragaje ko Minagri Lab batashyizeho gahunda yo kubungabunga no gusana ibikorwa remezo byo kuhira kandi uburyo bwo kubikurikirana no kubisaba no kubisana kabutanoze ibikoresho byo mu byanya byuhirwa umusozi bya nasho musheri mahama rurambi na gashora hari imiyoboro n'imigende y'amazi ava muri damu imigezi no mu biyaga ikayageza mu mirima yuhirwa hari imirima yo mu bishanga byari bitunganyije yasibwe n'imyuzure hari damu zabasi muri Ruhango kagiye muri Kayonza mahama muri Kirehe na cyabayaga muri Nyagatare zitagifata amazi zasibwe n'isuri igenzura ryagaragaje ko cyanyu cyuhirwa cya Rurambi cyangijwe n'isuri n'amazi y'uruzi rwa Kagera nyamara mu kuboza 2019 na Mutarama 2020 rabu yari yarasinye amasezerano na rwiyemezamirimo ya miliyari zisaga 2.5 yo gusana icyo cyanya n'urukuta rutangira imyuzure yaterwaga na Kagera muri 2018 kandi nabwo hari hasanwa n'amasezerano yo gusana urwo rukuta angana na miliyoni hafi 500 z'amafaranga y'u Rwanda igenzura kandi ryagaragaje ko hari ibyanya byatunganyijwe bidakoreshwa mu mishinga ya kwampu mahama kwampu nyamugari lux dev bugesera n'igice cy'umusozi cya musheri hari kandi ikibazo cyo kuhira ku buso buto hakoreshejwe ikoranabuhanga igenzura ryagaragaje intege nke muri iyi gahunda cyane cyane usanga ibikoresho bikenerwa bitaboneka mu maduka cyangwa mu bubiko hirya no hino mu gihugu nyakubahwa inteko rusange uyu munsi hari kandi ikibazo cyo gukurikirana ishyirwaho rya gahunda zo kuhira inzura ryagaragaje ko Minagri Lab bagize intege nke mu gukurikirana umushinga wa ETI igenzura ryagaragajemo ibibazo bikurikira ubukererwe mu gushyiraho ibikorwa remezo byo kuhira muri mahama ya mbere bukererwe bugera mu mezi 11 n'iminsi 15 kandi byagaragaye ko hahinduye ibintu byinshi mu gushyira mu bikorwa umushinga wo kuhira mahama ya kabiri hagaragaye ibibazo birimo ko imirimo yagendaga buhoro cyane rigore z'umuhanda zubatswe nabi n'ibindi mu mushinga wo kuhira wa mpanga hagaragaye ubukererwe bwo kurangiza bungana n'amezi 45 n'iminsi 17 yakuba vice president mu y'inteko rusange y'uyu munsi yakuba vice president wanyakuba abadepite nyuma yo gusesengurira raporo abagize komisiyo basara ibibazo bakwiye kuganiraho na minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi hamwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi komisiyo yagiranye ibiganiro n'izo nzego ku wa 7/9/2023 bavuga ko bagiye gukosora ibitanoze byagaragaye muri gahunda yo kuhira mu nyandiko iherekeje ibiganiro komisiyo yagiranye na Bwana Rwigamba Eric umunyamabanga wa leta muri Minagri na Dr Ndabamenye Telesphore umuyobozi mukuru wa RAB bagaragaza impamvu bavuga ko zateye ibibazo biri muri gahunda yo kuhira bakanerekana ibyo biteguye gukora mu gukemura ibyo bibazo nk'uko bigaragara muri iyo nyandiko iri ku mugereka wa raporo nyakuba vice president mu y'inteko rusange uyu munsi kuba vice president nyakuba abadepite nyuma yo gusesengura raporo genzura ricukumbuye ryakozwe n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta kuri gahunda y'ibikorwa byo kuhira na nyuma yo kuganira n'ubuyobozi bwa Minagri na RAB abagize komisiyo basanze hari ibibazo bitarakemuka muri iyi gahunda birimo iby'ingenzi bikurikira binyuranye hagati y'ubuso nyakuri bwuhirwa n'ubugaragazwa muri raporo haba muri gahunda isanzwe yo kuhira no muri gahunda yo kuhira ku buso buto hakoreshejwe ikoranabuhanga ibyanya byuhirwa bikora ku buryo buciriritse ugereranyije n'intego igihugu cyihaye muri NST1 aho ibikorwa byo kuhira byashowemo amafaranga menshi bitatanze urwo remezo byakozwe byari bigamije gufasha kongera umusaruro w'ubuhinzi bw'indabo imbuto n'imboga kandi ibyumba bikonjesha umusaruro kugira ngo utangirika mbere yo kugezwa ku isoko byo mu turere twa Nyanza Ngoma na Rwamagana bikorwa muri gahunda zo kuhira muri buri karere batazwi kugira ngo RAB ibashe kugaragaza uruhare rwa leta n'urwabo mu kuhira kuba nta buryo bwagaragajwe bwo gukosora amakosa yakozwe mu ishyirwa mu bikorwa by'imishinga itandukanye
kibazo cy'inyigo z'imishinga zimwe zikorwa ibikenewe byose bitagaragazwa bigatuma hari ibihinduka zitinda kurangira imwe muri iyo mishinga ikagira ubukererwe bukabije hakaba n'idindira urugero nk'imishinga ya kwamp mahama Lux Dev Bugesera kwamp Nyamugari n'igice cy'imisozi cya Musheri nyakubahwa Vice President muyobe inteko rusange uyu munsi nyuma yo gusesengurira raporo no kugira ngo ibiganiro n'inzego bireba komisiyo yategura inteko ibikoresho byo kuhira ku buso buto hakoreshejwe ikoranabuhanga bitaboneka imishinga yo kuhira yadindiye n'imicungire y'amasezerano itanoze agurika ry'ibihe no kwihaza mu biribwa bigakorwa mu gihe kitarenze amezi atatu abashimye murakoze nyakubahwa President wa komisiyo kuri raporo mutugejejeho hakaba hari abadepite babiri kuri lisite ya kabiri basaba ijambo depite Ruhakana na depite Muhongayire ijambo ni irya depite Ruhakana ndabashimiye nyakubahwa Vice President tante umutwe w'abadepite ndashima raporo komisiyo itugaragarije ariko na ndabaza impamvu uyu mushinga w'imyanzuro uragaragaza nk'uko turiho dusaba Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi gukora kutugaragariza uko bagiye kubikemura njye numvaga ahubwo twasubiza mu magambo bitewe n'uburemere bugaragara muri iyi raporo icya mbere ni uko tugaragarizwa imishinga myinshi yo kuhira yadindiye tukagaragarizwa ikinyuranyo cy'ubuso kiri munsi ya 50% baratwereka ko 71% ni ikigereranyo ko ishobora kuba ituhirwa cyangwa irimo ibibazo ndetse bakerekana ko 93% ku musozi hatuhirwa na 62% mu gishanga n'ibindi bibazo bigenda bigaragara mu binyuranyo by'umusaruro ni ibibazo byinshi mu by'ukuri ugiye muri iyi raporo ukayireba nkaba rero natanga igitekerezo ko hakwiye gutangwa ibisubizo mu magambo kubera uburemere bw'ibibazo ndabashimenya ko waha speaker murakoze ijambo rikurikirana ni rya Depite Muhongayire murakoze cyane nyakubahwa Depite speaker kumpa ijambo ndagira ngo ushimire komisiyo uburyo yakoze isesengura kuri iyi raporo y'ubugenzuzi bwimbitse irimo ibintu byinshi koko birimo ikibazo mu bijyanye no kuhira haba mu bishanga cyangwa ku musozi harimo ikindi kijyanye n'ibyumba bikonjesha bidakora kandi byaratanzweho amafaranga menshi harimo n'ibindi bibazo by'ubuso budahura guhirwamo ku buryo abaturage bategereza ko imvura izagwa kugira ngo beze kandi harashowemo amafaranga yakabaye afasha mu bijyanye no kuhira numva harimo ibibazo bikeneye nyakubahwa ministre atari ukumuha amezi atatu ngo azabe yaduhaye ishyirwa mu bikorwa ry'izi ngamba kuko ngiye nkurikije nuko raporo imeze n'ibisubizo byagiye bitangwa numva aramutse ahamagawe akaza agatanga ibisubizo mu magambo byanaba ngombwa ko abantu bakomeza ku zindi step haba no kubyandika kugira ngo batuzanire imibare ifatika y'ibijyanye n'ibi bigaragara muri iyi raporo ngiye numva ariho twakura igisubizo kugira ngo iki kibazo gikemuke numva natangaga propose yo guhindura uyu mwanzuro aho kugira ngo bazabiduhe muri raporo mu gihe cy'amezi atatu ahubwo muri iki gihe hazaba ari bwaza kudusobanurira aho bageze babishyira mu bikorwa aze kubitubwira hano mu nteko rusange numvaga natangaga igitekerezo cyo guhindura uyu mwanzuro murakoze nyakubahwa Deputy Speaker murakoze nyakubahwa Deputy kuri ibyo bibazo n'ibitekerezo mutanze ijambo ni irya nyakubahwa Perezida wa komisiyo ndabashimiye nyakubahwa VP muyoboye inteko rusange y'uyu munsi anashimira abanyakubahwa badepite ku bibazo n'ibitekerezo batanze igitekerezo cya Depite Ruhakana cyo kuba twasaba ibisubizo mu magambo
twe muri komisiyo dusesengurira raporo nuko twaganiriye na bariya bayobozi bafite mu nshingano twabonye bafite commitment nta mpamvu yuko twabashyira kuri etape kandi hari byo berekanye ko bagiye gukosora cyane cyane kwari n'abashya mu nshingano twe twumvaga bitunyuze tuvuga tuti mu mezi atatu baramutse batweretse ko bagiye gukora nibi uburyo bagiye kubikoramo twe twumvaga byaba bibaye byari kuba bitunyuze twumvaga muri komisiyo nta mpamvu yo kubaka ibisubizo mu nyandiko cyane cyane kubyo twifuje byose babiduhaye nkuko mwabibonye kuri raporo y'umugereka iri ku mugereka mu byo twaganiriye bimwe tutasobanukirwa neza tukabibasaba byanditse bakabiduha twumvaga nta mpamvu yo kongera kandi akaba ari n'abashya mu nshingano ku kibazo cya Depite Muhongayire nako ni igitekerezo nacyo kijya gusa n'icya Depite Ruhakana cyo guhamagara Ministre akaza kudusobanurira ibi n'igisubizo kirajya guhura nibyo nari nsobanuye hejuru ko badusobanuriye gahunda bafite n'uburyo tubona batekereza kuzakosoramo biriya bintu twe twumvaga bihagije nta mpamvu yo gutubita tubashyira ku yindi etape murakoze nyakubahwa perezida wa komisiyo kuri ibyo bisobanuro by'inyongerabega murakoze nyakubahwa vice perezida uyoboye inama y'uyu munsi inteko rusange ndashyigikiye yuko rwose banatuzanira muri ayo mezi atatu ibikosoye ariko numvaga nshaka ko batera intambwe tukumva ikibazo muzi kuko ni description baranabyemera bazanabibatanga ni cyane cyane ku mibare inyuranye umuntu aravuga ubuso bwuhirwa akandika mu nyandiko ubundi kuri tele habakaba ubundi ndumva nshaka kugira ngo twumve uko baganiriye n'icyo bazongeraho niba ari GPS nshya bazagura niba ari ugutanga amahugurwa n'uko tekinike igiye kuvaho numvaga nshaka kugira ngo numve muri Minagri na RAB bumva bati icyo kibazo kuko ntabwo ari ikibazo gusa kibibuze ni ikibazo cyo gufata nabi bya rubanda ni ikibazo cyo kutita ku byo bakoze ni n'ikibazo cyo gutekinika niba ari byo ibyo numva ariko ndagira ngo mbaze neza uko bo babyumvise n'uko baganiriye n'uko bavuga mu byo bazaduha uko umuzi w'ikibazo uzasubizwa murakoze ijambo rikurikirana n'irya Depite Mbakeshimana ndabashimiye cyane nyakubahwa vice perezidante ndashima na komisiyo uburyo batugaragarije raporo ndetse n'uburyo batugaragarije ko baganiriye n'izi nzego ndetse barasesenguye bareba amakuru acukumbuye mu mwanzuro nari nabonye ibyo batugaragarije nifuzaga ko bishobotse komisiyo ibyemeye mu by'ukuri byaragaragaye ko hano muri uyu mushinga hagaragayemo ibihombo aho bagaragaje nyine imibare inyuranye kumenya ubuso nyabwo ariko biragaragara ko hari ibihombo nk'uko nabo babigaragaje muri raporo ko hari amafaranga menshi yatanzwe kuri iyi mishinga nagira ngo mbaze niba mu mwanzuro bawunogeje bakagaragaza uburyo ibi bihombo byazagaruzwa byadufasha kugira ngo umuntu amafaranga aba yaranyirijwe cyangwa se aba yaratakaye umuntu abone uko yagaruzwa numvaga babyemeye mu mwanzuro bagasaba ko tugaragarizwa ko ibi bihombo bizagaruzwa yaba ari byiza murakoze nyakubahwa vice perezida murakoze banyakubahwa kuri ibyo bibazo n'ibitekerezo mutanze ijambo ni irya nyakubahwa perezida wa komisiyo ndabashimiye nyakubahwa VP uyoboye inteko rusange y'uyu munsi nashimira abanyakubahwa badepite ku bitekerezo batanze n'ibibazo ku bibazo bya Depite Nyirabega ibibazo muzi biterwaga n'igenamigambi byaterwaga n'uko batangaga raporo zigatangwa tuvuge na hori ko yonyine ntibagire contre verification niba ariko navuga harimo ibibazo byinshi bitandukanye berekanye byateye iyo mibare itari yo n'ibindi bibazo byinshi bidahari hanyuma ku kibazo cya Depite Mbakeshimana cyangwa icyifuzo cy'uko twa mu mwanzuro twagaragarizwa ko ibihombo bizagarurwa twumvaga umwanzuro wabwo umukuri nk'uko komisiyo yari yawupropoje ahubwo
mu kwandikira guverinoma tugira ibyo tuyisaba akaba ariho hajyamo ibisobanuro birambuye tukaba twabyakira tukabishyiramo nabyo bikongerwamo kugira ngo bitazibagirana murakoze ndabashimiye yakoze nyakubahwa perezida wa komisiyo ni umwanya rero wo kwakira raporo ya komisiyo turayemeje kubumvikana busesuye yakoze ba nyakubahwa umwanzuro wemejwe ubwo uzagezwa kuri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi nk'uko amategeko abiteganya turashimira komisiyo yasesenguye iraporo tunabasaba gusubira mu myanya yabo kugira ngo dukomeze ku ngingo ikurikira bajya ku ngingo ikurikiyeho yo kugezwaho raporo ya komisiyo y'imibereho y'abaturage ku kibazo cy'abakozi bo mu mirenge bashinzwe amashyamba bagaragaza ko bamaze imyaka icumi bakorera ku masezerano y'akazi y'igihe kigenwa ndasaba rero perezida na visi perezida ndasaba perezida wa komisiyo y'imibereho y'abaturage kugira ngo aze imbere mu mwanya wabugenewe ari kumwe n'umuto mu myaka kugira ngo batugezeho iyo raporo murakoze nyakubahwa visi perezida mukaba muyoboye inteko rusange nyakubahwa visi perezida banyakubahwa badepite tubashimiye uyu mwanya muduhaye kugira ngo tubagezeho raporo ya komisiyo y'imibereho y'abaturage ikibazo cy'abakozi bo mu mirenge bashinzwe amashyamba bagaragaza ko bamaze imyaka icumi bakorera ku masezerano y'igihe kigenwe temporary basis contract bakaba badashobora kubona inguzanyo ngo biteze imbere hashingiwe ku ibaruwa yo ku wa 14 z'ukwa 2023 nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite yandikiye perezida wa komisiyo y'imibereho y'abaturage amugezaho icyo kibazo cyagejejwe ku nteko rusange yo ku itariki 8/2023 na Depite Habineza Frank kanye yagejejweho ndetse igirana ibiganiro n'inzego bireba zirimo uhagarariye abakozi bashinzwe amashyamba mu mirenge Minisitiri w'ibidukikije ari hamwe n'umuyobozi w'ikigo gishinzwe amashyamba mu Rwanda Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu na Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo mu kuganira n'abahagarariye abakozi bashinzwe amashyamba mu mirenge bahagarariwe na Bwana Masezerano Aaron bagaragaje ko ikibazo cyabo cyagiye kigezwa ku nzego zitandukanye ariko kikaba kitarakemuka bakaba bifuza ko bakorerwa ubuvugizi umwanya w'umukozi ushinzwe amashyamba mu mirenge agashyirwa ku mbonerahamwe y'imyanya y'imirimo kugira ngo bagengwe na sitati rusange igenga abakozi ba leta bavuga ko impamvu basaba gushyirwa ku mbonerahamwe y'imyanya y'imirimo ku murenge ari uko inshingano zabo zifitiye sosiyete akamaro harimo kubungabunga umutungo kamere w'amashyamba no kuyabyaza umusaruro mu buryo buhoraho binafasha kubungabunga imihindagurikire y'ikirere bagaragaza kandi ko mu kwiteza imbere bahura n'ingorane zo kuba badashobora kugana ibigo by'imari ngo bibahe inguzanyo kubera ko bakorera ku masezerano y'igihe gito bo bavugaga yuko ari hagati y'amezi 3-6 ndetse n'umwaka kuba amasezerano yabo ashobora kuvugururwa cyangwa se ntavugururwe bikabagiraho ingaruka zirimo guhagarikwa ku kazi aho uwari ubahagarariye yatanze urugero rw'uko mu turere twa Nyamasheke na Kamonyi muri Nzeri hari abari bahagaritswe uyu munsi umwanya ukaba warasubijwe ku isoko kuba bagira imihigo itandukanye bakurikirana nk'abakozi bari ku rwego rw'umurenge kimwe n'abandi bakozi
no kuba bahembwa amafaranga make ugereranyijwe n'abandi aho bagaragaje ko umushahara wabo cyangwa take home ungana n'ibihumbi 66 kandi ntibahabwe n'ibiteganyijwe mu masezerano bagirana n'uturere. Ikindi ni ukuba batabona ibikoresho by'ibanze bibafasha mu nshingano zabo za buri munsi. Nyuma yo gusesengura no kumva ibyo bibazo, abagize komisiyo baganiriye n'inzego zitandukanye bireba zavuzwe haruguru mu rwego rwo kugira ngo twumve ingamba bafite. Ku bijyanye hakaba hari ibyagaragariye komisiyo bikurikira, ku bijyanye no kuba hari aba bakozi bakorera ku masezerano y'igihe kizwi, komisiyo yabisesenguye ishingiye ku itegeko nimero 017/2020 ryo kwa 20 rishyiraho statut rusange ngenga abakozi ba leta, ndetse n'itegeko nimero 66 18 rigenga umurimo mu Rwanda, cyane cyane mu ngingo yaryo ya 11 ijyanye no gukorera ku masezerano, isanga abakozi bashinzwe amashyamba mu mirenge ari abakozi ba leta bakorera ku masezerano y'umurimo bakaba bagengwa n'itegeko ry'umurimo. Isanga mu rwego rw'amategeko nta kibazo kirimo kuba bakorera ku masezerano y'akazi, icyo basaba akaba ari ugukorerwa ubuvugizi kugira ngo umwanya w'umukozi ushinzwe amashyamba ku rwego rw'umurenge ushyirwe ku mbonerahamwe y'imyanya y'imirimo. Ku bijyanye n'ubusabe bwabo bwo gushyirwa ku mbonerahamwe y'imyanya y'imirimo, komisiyo isanga kuba baragejeje ikibazo cyabo ku nzego zitandukanye byumvikana bitewe n'ibibazo twari tumaze kugaragaza, bagaragaza ko bitabafasha kwiteza imbere. Mu kuganira n'inzego zitandukanye, Minisitiri w'ibidukikije, ikigo gishinzwe amashyamba ndetse na Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, bagaragaje ko aba bakozi bakora inshingano zikenewe zirimo kubungabunga amashyamba n'ibidukikije muri rusange, ariko bakagaragaza ko kugira ngo bashyirwe ku mbonerahamwe y'imyanya y'imirimo bisaba ko urwego rubifitiye ububasha ruba rwabyemeje kandi hagashakwa ingengo y'imari yo kubahemba. Mu kuganira na Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo ku mpamvu inzego zagiye zisaba ko bashyirwa ku mbonerahamwe y'imyanya y'imirimo ariko bikaba bitarakorwa, yasobanuye ko byatewe n'uko babanje gukora amavugururwa mu nzego za central government n'umujyi wa Kigali, ubu bakaba barimo gukora amavugurura mu nzego z'ibanze ku bufatanye n'inzego zose bireba. Mu gihe komisiyo yaganiraga nabo, iki gikorwa kikaba cyari kigeze ku rwego rw'abanyamabanga bahoraho cyangwa ba PS, bityo hakazarebwa niba ari ngombwa ko uyu mwanya w'ushinzwe amashyamba ku mirenge wongerwamo cyangwa niba atari ngombwa, kuko Minisitiri yavuze ko hari byinshi bisuzumwa mbere yo gushyira umwanya ku mbonerahamwe y'imyanya y'umurimo. Komisiyo isanga ikibazo cy'aba bakozi kizakemurwa n'uko aya mavugururwa arimo gukorwa mu nzego z'ibanze arangiye, bakaba bamenyeshwa yuko ikibazo kirimo gusuzumwa n'inzego bireba. Ku birebana n'ibyo, aba bakozi bagaragaje ko umushahara wabo ari muto kandi badahabwa ibikubiye mu masezerano bagirana n'uturere birimo amafaranga y'itumanaho ndetse na transport. Komisiyo yasesenguye ibikubiye mu masezerano y'aba bakozi, isanga bahabwa umushahara net take home ungana n'ibihumbi 67 bakanishyurirwa ibiteganywa n'amategeko birimo ubwishingizi bwo kwivuza TPL n'ibindi, kandi amafaranga bahembwaho akaba yoherezwa mu rwego rwa earmarked transfers aturutse mu kigo gishinzwe amashyamba. Komisiyo ikaba yarasanze bitewe n'amikoro ya buri karere aya mafaranga agenda yiyongera ku buryo hari uturere tumaze kugera ku 150,000. Komisiyo isanga ku bijyanye n'umushahara bagaragaje harebwa imishahara y'abandi bakozi bari ku ntera imwe, ariko ikaba yaranashimye yuko hari uturere tumwe twamaze kuyazamura bitewe n'amikoro yabo. Ingero ni akarere ka Muhanga, Nyanza, Rwamagana, Rulindo, aho babahemba hejuru y'150,000. Ku bijyanye n'amafaranga y'itumanaho na transport, komisiyo sanze ahenshi muri ayo masezerano adateganyijwe, ariko bitewe n'amikoro ya buri karere bakaba bagenda bafasha abo bakozi nk'uko babikora ku bakozi bari muri inite y'ubuhinzi n'umutungo kamere n'ubundi bakoraga izo nshingano. Ku bijyanye no kubonera abo bakozi ibikoresho by'ibanze bibafasha mu kazi ka buri munsi, mu kuganira na Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yagaragaje ko uturere dukora uko dushoboye kugira ngo abakozi basangire ibikoresho n'abandi bakozi bari mu ishami ry'ubuhinzi n'umutungo kamere, bakaba banakorana mu biro bimwe
ndetse bijyanye n'imbonera hamwe uyu munsi hari ku rwego rw'umurenge n'ubundi akaba ariho bakoreraga komisiyo isanga hari byamaze gukorwa mu kubashakira ibikoresho kimwe n'abandi bakozi ariko bikabarwamo imbaraga kugira ngo bashobore gukora inshingano zabo neza komisiyo nanone yifuje kumenya aho uko bahuza gahunda yo kwegurira amashyamba ya leta abikorera no kugira umukozi ushinzwe amashyamba ku rwego rwa buri murenge mu kugarana na minisitiri w'ibidukikije akaba yaragaragaje ko aba bakozi bazakomeza gukenerwa bitewe n'uko 70% by'amashyamba ari ay'abaturage naho 30% akaba ari aya leta bityo bakaba bazakomeza gukurikirana amasezerano leta igirana n'abikorera mu gihe bazaba beguriwe aya mashyamba bitewe n'uko hari na 30% leta 20% leta ikomeza gukurikirana akorerwaho ibikorwa by'ubushakashatsi minisitiri yasobanuye ko mu mirenge yose basanga amikoro abonetse bashobora kuba bashyirwaho ku bijyanye n'ibyo abakozi bagaragaza ko amasezerano yabo ari hagati y'amezi 3 na 6 mba isanga imirenge 230 kuri 416 ariyo ibafite 186 akaba aribo batabafite mu gushaka kumenya rero impamvu iyo mirenge itabafite minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yagaragaje ko akenshi biterwa n'uko bamwe bagenda bavamo bagashaka akazi ahandi ariko ko uturere tugenda n'ubundi dushaka abo bakozi bagashyirwa mu myanya ku bijyanye naho abahagarariye aba bakozi bavugaga yuko hari uturere twabahagaritse bitewe n'uko bakora ari abakozi bashinzwe amashyamba komisiyo yasesenguye ibijyanye n'utu turere twari twavuzwe dusanga mu by'ukuri abakozi bari bahagaritswe atari uko hadakenewe abakozi bashinzwe amashyamba urugero mu karere ka Kamonyi twasanze ari abakozi 13 bari bahagaritswe ku mpamvu z'imicungire y'abakozi muri rusange bitajyanye n'iki kibazo imirenge yose ikaba ifite uburenganzira bwo gushaka aba bakozi ariko bagashyirwaho mu buryo bw'amasezerano cyangwa mu buryo buri contractual kugeza igihe imbonerahamwe imyanya y'imirimo izavugururwa nk'uko inzego zabidusobanuriye nyakubahwa vice president uyoboye inteko rusange nyakubahwa vice president banyakubahwa badepite mu gusoza komisiyo irashimira biro y'umutwe w'abadepite yaduhaye ibitekerezo ndetse n'abadepite batandukanye n'abakozi b'umutwe w'abadepite twafatanije abangira ngo mbasabe nyakubahwa vice president ko mwatwemerera depute Mukamana Alphonsine akageza ku nteko rusange umushinga w'imyanzuro twabateguriye nanabasaba abanyakubahwa ko mwaza kwakira iyi raporo makoze urakoze nyakubahwa vice president muyoboye inteko rusange y'uyu munsi nyuma yo gusesengura ikibazo cy'abakozi bashinzwe amashyamba mu mirenge cyagijwe ku mutwe w'abadepite no kuganira n'inzego bireba komisiyo yateguriye inteko rusange umushinga w'imyanzuro ukurikira ku nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite kumenyesha uhagarariye abakozi bashinzwe amashyamba mu mirenge ko ku kibazo cyabo umudepite yagejeje ku nteko rusange ashingiye ku biteganywa n'ingengo y'158 y'itegeko ngenga nimero 00/2018 OL byo ku wa 8/9/2018 rigena imikorere y'umutwe w'abadepite nta tegeko ryishwe kandi ku kibazo cy'uko bifuza gushyirwa ku mbonerahamwe y'imyanya y'imirimo ku rwego rw'umurenge kugira ngo bagengwe na sitati rusange igenga abakozi ba leta kirimo gusuzumwa n'inzego bireba murakoze nyakubahwa vice president murakoze nyakubahwa president wa komisiyo kuri iyo raporo mutugejejeho kuri lisite ya kabiri hakaba hari umudepite umwe wisabaho ijambo depite bitunguranye ijambo ni ryanyu murakoze nyakubahwa vice president mukamubereye inteko rusange uyu munsi ndashimira komisiyo umurimo mwiza yakoze n'uburyo yatugejejeho raporo ariko nifuza gutanga ibitekerezo kuri uyu mwanzuro muri raporo yabo bagaragaza kuri ya mukozi ahagarariye abakozi bagenzi be bashinzwe amashyamba ku murenge ariko nta nyandiko nabonye ibitwemeza kandi mu byavuze harimo ibyo yavuze bitari byo kwavuze ko ngo bahembwe 60% komisiyo isesengura isanga bahembwa 67% bamwe abandi bahembwa 150% birenga mwumva rero guha uyu mukozi
ubasha k'inteko ishinga amategeko afite abantu hagarariye mu gihugu byaba atari ko tuzi inzira amatora anyuramo no kugira ngo umuntu hagarariye abandi banyarwanda inzira binyuramo numvaga rero kugira ngo ntange icyifuzo cy'uko ikibazo cye cyarakiriwe kirasuzumwa twakabe tumenyesha uyu masezerano Aaron ku kibazo yageze ku nteko ishinga amategeko nk'umukozi ushinga amashyamba ku murenge basanze nta tegeko ryishwe naho ubundi kumuha uburenganzira kwahagarariye abandi bakozi k'inteko ishinga amategeko urwego rugasinya rugashyiraho stamp kandi twebwe mu nyandiko yaduhaye nta hantu namwe twabonye inyandiko zigimuka ubwo bubasha ndumva twaba tumuhaye ubundi bubasha bwisumbuye cyane kurenza ubwo agaragaza icya kabiri kuri uyu mwanzuro ndagira ngo mvuge ko uyu masezerano Aaron tutamumenyesha inzego zirimo ziganira kuko kumubwira ngo imbonerahamwe imyanya y'imirimo ku rwego rw'umurenge ngo izaganirwaho n'inzego ntabwo inteko ishinga amategeko imuha raporo y'ibiri mu bubasha bw'izindi nzego ahubwo umwanzuro twagarukiriza hariya gusa ko twasanze ikibazo yagejeje ku nteko ishinga amategeko nta tegeko ryishwe hanyuma ibindi igihe bizagerera tumusubize gutya twa tubaye nko tumuhaye akazi ka burundu kuko uriya mwanya urujya kuri organigram uzapiganirwa kandi ntituzi n'amasezerano Aaron na bagenzi wenda bazawutsindira ntituzi n'amadiplome bafite ntituzi icyo inzego zizagenda kuri uriya mwanya ikindi nshira nguvuge ni uko uburemere bw'umwanya w'umurimo bupimwa n'urwego ntabwo ari umukozi uvuga ngo muzanyongerere muzamurire intera cyangwa muvuge ngo umushahara mira honorable bitunguramye mira honorable bitunguramye ku bitekereza tanze kuri uyu mwanzuro tunamushimira ko yashimye uko twasesenguye kimwe yavugaga ati twagombye kwandikira uyu mukozi mu mazina yaho kugira ngo twandike ko ahagarariye abakozi bashinzwe amashyamba mu mirenge twasesenguye iki kibazo tureba inyandiko zose zitandukanye zagiye zigezwa ku nzego zitandukanye tuza gusanga hari uburyo abantu bose bagira ukuntu biyorganiza mu nzego zitandukanye ngira ngo n'ubu dufite abagiye bahagarariye abandi bakozi bari mu byiciro bitandukanye abangaba twasanze buri mwaka bagira uburyo bahura bagatora ubahagarariye akaba representing ntabwo tuzi wenda rigo connotation yabyo ngo tube twaragiye kureba ngo se ngo ibyo bifite statut ariko tuganira hababo haba n'abayobozi twaganiriye nabo ndetse harimo na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu nta kibazo bigeze bagira kandi iki kibazo kimaze igihe nk'uko mwabibonye banyakuwa muri raporo irambuye bagiye bandikira haba Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu bandikiye ibiro bya nyakubahwa Prime Minister bandikiye inteko na mbere y'uko bagicisha ku mudepite nyirizina birumvikana bose uko ari 230 bahari habwo bose bakwandika rero uwo baba barahisemo akabahagararira dutekereza ko uko ikibazo cyinjiye mu by'ukuri ariko cyakabaye gisohoka kuko uyu wari ubahagarariye ari we n'ubundi matabaro Aaron masezerano Aaron sore n'ubundi niwe turimo kuvuga mu yandi magambo nibazaga rero ko banyakuba nta kibazo ngira ngo hari kirimo bitewe n'uko twabasobanuye bagiye bajyaho ikindi yavuze ngo iki gice cy'umwanzuro cya kabiri ngo twakagarukiye yuko nta tegeko ryishwe ntitubabwire ko inzego zirimo kubisuzuma kuko tabaha raporo twatekereje ko nanone nkeka ko mu buryo bwa governance igihugu cyacu cyahisemo umuturage afite uburenganzira cyangwa urwego bashobora kugeza ikibazo cyabo ku nzego zitandukanye kandi urwego igihe rwagisuzumye nubwo tutababwiye ngo bizakorwa ryari cyangwa ngo birimo gukorwa gute
ariko twatekereza ko kuba bamenyeshwa kuko mu kuganira n'inzego haba za ministeri zose twahuye ariko cyane cyane tuvuge ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo ifite n'iki gikorwa mu nshingano by'umwihariko nabo mu kubitubwira wabonaga nka executive nta banga ririmo bagaragaza ko iryo vugururwa ririmo gukorwa ni igikorwa ngira ngo hamenye bagomba gutegereza icyo tutababwiye gusa nuko tubabwiye yuko ikibazo cyabo kizasuzumwa muri interests zabo kizasuzumwa n'inzego kandi ministri w'abakozi ba leta nkuko yabivuze birashoboka yuko uyu mwanya wahuzwa n'undi birashoboka yuko wakongerwaho birashoboka yuko utakongerwaho urwego ni rwo rubigena nkeka rero ngira ngo kunguko twabivuze ko birimo gusuzumwa n'inzego bireba nta kintu byababyisha abanya kubaha mu byemeye cyagatatu sinzi niba nacyumvise neza ndumva hari niba numvise neza ari byo yari yabajije murakoze nyakubahwa vice perezida yakoze nyakubahwa perezida wa komisiyo kuri ibyo bisobanuro by'inyongera kuri lisite ya gatatu hari umudepite umwe hari abadepite babiri basaba ijambo depite Rutayisire na depite Bitunguranye ijambo ni irya depite Rutayisire ndabashimiye nyakubahwa depite sipika ndagira ngo nshimire na komisiyo ariko kuri iki kibazo aba bakozi bagaragaje nubwo mwenda mwavuze yuko bifite uko bizakurikiranwa ariko nagira ngo mbagaragarize impungenge aba ni abakozi bashyizweho n'urwego ruzwi rwemeza yuko aba bakozi bagomba kujyaho icyo ni cyo cya mbere icya kabiri aba bakozi bagomba kwegera abaturage icyo ni icya kabiri icya gatatu icyo ndimo kwibazaho aba bakozi bazatanga uwuhe musaruro bagomba kwegera abaturage transport ntayo bereba abaturage ntabyo bagenerwa aba bakozi tubakeneye uwuhe musaruro mu by'ukuri no mu mwanzuro nta mwanzuro mu by'ukuri utanzwe ugaragaza yuko nibuze hari uburyo bagomba gufashwa kugira ngo akazi bahawe kagere ku musaruro murakoze nyakubahwa deputy speaker numvaga igitekerezo nshaka gutanga ari cyo ngiye cyo murakoze murakoze nyakubahwa ijambo ryo cyane rya deputy Bitunguranye murakoze nyakubahwa deputy speaker ku mpijambo ndashimira komisiyo ku bisobanuro impaye ariko nagira ngo muzaba munoza iyi raporo nsabe biro izongere irebeho ni igihe ki umuntu yemererwa mu Rwanda guhagararira abandi ni izihe dokima ziba zihari kugira ngo umuntu asubizwe n'urwego official ariko ahagarariye abandi ndagira ngo wenda mu gihe kinozwa kizitabweho hanyuma uyu muntu asubizwe mu mazina ye nkwageje ikibazo ku nteko ishinga amategeko icya kabiri na kari agace ka nyuma k'umwanzuro kiriya cyemezo muravuga tugiye kubwira uyu muturage ntago kiri mu bubasha bw'inteko ishinga amategeko si twe tugiye twemeza iyi structure y'inzego ntabwo rero twavuga bwira umunyarwanda ikibazo atwe tuzagikemura iyo aba ari inteko ishinga amategeko izikemeza iyi structure navuga ngo nibigende gutya ariko urwego rufite ububasha nirutacyemeza uko mwabishubije inteko ishinga amategeko izagaragara ite izavuga se ko idashoboye izavuga ko inzego zirengagije inteko ishinga amategeko yateganyije ndabona uyu mwanzuro aka gace kanyuma kagonganisha inzego nkaba nifuza ko kavaho ni mugaharire executive izarebe niba bishoboka na minisitiri yabashubije ko imyanya ishobora guhuzwa umwanya ushobora kuvaho cyangwa se umwanya ukazamurirwa urwego kandi nizamurirwa urwego uyu mukozi aba ari mu myanya se wazayigumamo nihuzwa se wazahaguma navuga ngo twareka tukamusubiza ko nta tegeko ryishwe hanyuma noneho kuba inzego zibiganiraho mwarabibwiye muri komisiyo muganira ariko si ngombwa ko byandikwa rwose mu gihe kinoza nyakubahwa vice perezida mwazabireba neza kugira ngo umwanzuro uzasohoke neza ndabashimiye murakoze ijambo ni irya nyakubahwa perezida wa komisiyo murakoze nyakubahwa vice perezida muyoboye inteko rusange ndongera gushimira ba nyakubahwa abadepite n'ubundi babajije
akanatanga n'ibitekerezo. Honorable Rutayisire turamushimira natwe ko yashimye, ariko yavuze ngo afite impungenge, avuga ati abakozi bashyizweho n'urwego none nta mwanzuro dutanze ukemura icyo kibazo. Icya mbere twavuga ni uko urwego byo kuvuga ko bashyizweho n'urwego wenda ngo hari n'amateka nzwe zikorwa, ariko hakaba hakenewe umuntu ushobora kuzikora. Icyo gihe uko bigenda barabisaba muri MIFOTRA ikabemerera. Ibyo rero yabemereye ni uko baba bashyizweho mu buryo bw'amasezerano contractual, nicyo cyemewe uyu munsi. Ibyo bakaba barabyemerewe kuri kumbonerahamwe y'imyanya y'imirimo, bifite procedure binyuramo igera no ku rwego rwa cabinet bikemezwa. Nkeka rero yuko banyakubahwa mu by'ukuri umwanzuro twawutanze gutya bitewe nuko iki gikorwa cya restructuring ntabwo ari igikorwa ushobora guha igihe, ariko ikintu twashimye nuko kirimo gukorwa ndetse cyari kigeze ku rwego rwiza. Tukumva rero nta kibazo. Aba bakozi bazakomeza gutanga inite ishinzwe ubuhinzi n'umutungo kamere, niyo ikurikirana ibijyanye n'amashyamba kuri structure bari bafite muri 2014, ariko by'amahire bari irimo iravugururwa. Birashoboka ko inzego nizisanga biri ngombwa. Tariki ya 19 Ugushyingo 2023 guhera saa kumi z'umugoroba, imihanda yose ya Kigali izaba yerekeza muri Camp Kigali mu gitaramo kidasanzwe Ibwiranganzo Concert cyateguwe na Korali Christus Regnat hamwe n'umuhungu wanyu mukunda muri benshi Josh Ishimwe. Kwinjira ni 5,000 mu myanya isanzwe, 10,000 muri VIP, n'20,000 mu myanya yihariye hamwe n'ameza y'130,000. Gura itike yawe ku rubuga www.christusregnat.rw cyangwa kuri momo code 6 2 iye kuri Regina Pacis. Gura hakiri kare kandi ugabanyirizwa igiciro kuko abazagura ku munota wa nyuma ibiciro biziyongera. Urifuza kugaragara neza ku buryo buri wese akubazaho bagukozeho rikaka? Ese uzi ahabarizwa ikawa nziza imwe usomaho akanyamuneza kakakuzura mu mujyi wa Rubavu? Gana Beauty Salon na Beauty Coffee Shop. Beauty Salon ibafite serivisi zose zitangirwa muri salon, ni ukuvuga kogosha, gusuka, pedikire na manikili ndetse n'ibindi bituma usubirana ubwiza wamye ufite. Umwihariko wacu ariko muri Beauty Salon ni uko dufite wifi y'ubuntu ku bakiriya. Hano urahasanga cappuccino, americano, kafe latte. Umugore wanyweye ikosora ahora na kanyamuneza. Ushaka kurangura ikosora, hamagana imeza ziri kuri screen yawe. Gutangira umuryango unezerewe ugakosa siryo herezo rya byose. Nubwo bisa nkaho biguteye guhangayika, twitu gusaba gutuza ugatekereza gato maze ugahitamo Kilan Spring Mattress. Matora ya rasoro, amahitamo yabifuza kubana karamata. Kilan, so durable, so healthy, so affordable. Ujya usohokera mu bice by'uburengerazuba, ujya wifuza kuruhukira ahantu heza, ukitabwaho nk'igikomangoma mu mahumbezi y'ikiyaga cya Kivu n'ibirunga? Gana Planet Hotel. Muri Planet Hotel dufite ibyumba byiza biberanye na buri wese, kandi serivisi zacu ni ntamakemwa. Tubafitiye bar na restaurant bitanga serivisi zo ku rwego mvaburayi. Tubafitiye na night club igezweho yo ku rwego mpuzamahanga. Planet Hotel duherereye mu karere ka Rubavu. Kuri wowe
ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa Gana Scovia Fashion House Muri Scovia Fashion House dukorera mu mugirwa hagati mu nyubako ya Miki winjirira ahakorera Rwanda Revenue Authority ugakomeza muri iyo corridor imbere dukorera ku muryango numero GB17B uhasanga icyapa cyanditseho Scovia Fashion aho ngaho injiramo wihahira imyambaro myiza ku bindi bisobanuro duhamagara kuri 0786 635 77 00 Scovia Fashion House style with us mabura rokotse ariko amapina arangiritse cyane ashobora no kuba turitse niba taraguriwe muri Tire Zone ducuruza tukanaranguza amapine meza ya original dukura mu Burayi muri Amerika muri Canada no mu Japani kubifuza kurangura ingano yose ushaka wayibona mu Rwanda nta ubona amapine meza y'imodoka atanyuze muri Tire Zone urabona ayo mapine y'imodoka yawe yabaye pasi mu gihe cy'imvura ashobora kuzagukoresha impanuka dukorera Remera mu Giporoso iruhande rwa station ya SP muri etage ya Hozemo Bank Populaire duhamagara cyangwa twandikire kuri 0788 90 60 62 cyangwa 0788 32 43 84 44 muri Tire Zone ntabwo ari twe twubaka imihanda gusa nitwe turokora amapina yigendaho Urakora cyane ngo witeze imbere nyuma y'amasaha y'akazi tiriki cyaka winywere American Gin Gin yenganye ubuhanga n'ubuziranenge American Gin sangiza abantu ku munsi wagenze musangira American Gin American Gin ni inzoga ikorwa na MBG Limited uruganda rwubatse inzina mu gutunganya no gukora inzoga zenganye ubuhanga kirazira kunywa inzoga ugatwara ikinyabiziga kirazira kunywa inzoga utwite kirazira kunywa inzoga uri munsi y'imyaka 18 tumwe mu rugero American Gin kinywaji tamu Electronic Store Limited ducuruza ibikoresho bitandukanye birimo za frigo, za freezer, cuisinière zigezweho, water dispenser, washing machine, tunabafite kandi za microwave zikomeye, tubafite blender n'ibindi bikoresho byo mu gikoni bya gisirimu. Electronic Store Limited kandi inabafite amateleviziyo y'ubwoko butandukanye, tubafite amagare y'abana kandi akomeye, tubafite na twa tumashini tubari noti ugatandukana no kwibeshya ku mubare w'amafaranga tubafitiye pressure ku therapy hashyindwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rw'ahahoze gare ya Kacyiru ahorohe buri wese kuhagera hagamijwe rwo korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iburengerazuba Ijabo Life ayabafungurisha mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN